ahari ariko. Umva, ntugire ikibazo. Aha. Ngiye i Musanze. Hataba hari akamera nabi. Ntawe uhari. Okay, sawa. Karibu aho. Star star. Ni karibu rero iwanjye. Yes, star. Umva, hafate nk'iwawe, wisanzure. Umugabo wanjye yagiye, umva, ntabwo ari bugaruke vuba. Ubu ngubu nicyo ushaka kuvuga ntakivuga. Umva, icyo ukora ugikore, icyo ushaka cyose ugikore. Aha, ubu bibaye ngombwa ko no mu cyumba nageramo nahajyaho, nta kibazo? Rwose urabyemerewe. Ah, si wumva se? Reka, nicyo kintu ngukundira pe, icyo kintu ngukundira rwose, kuko ndumva icyo ndi buze kuvuga ndi bukivuge rwose, nta Cyane kibazo. rwose. Ahundi rwose sha, reka nkubwire. Sha, uri umugore mwiza. Cyakoze umugabo wawe sha, ajya arya ari menge. By'umugabo bireke wanjye. Kuko ntazamenya ahantu Ahubwo yaguye. nyine, none se ko ya mafaranga isura ayafite hano, bimeze bite ubundi? Apa, amafaranga se? Uyu, ikibazo cy'amafaranga, ngewe aho mba ndi hose mba ndimwe amafaranga. Urimo amafaranga? Pe, aho uzambona hose ujye umenya ko Karaveri amafaranga nyafite, nta kibazo. Sawa sha. Nawe. Noneho urumva urapfuye, ntabwo rwose, ntabwo Nawe ndebe. Nawe subiramo ndebe. amagambo uri kuvuga. Nawe ndebe. Mukuremo byose. Uramubwira ko nta mugabo, uramubwira ko umugabo adahari. Kuramo byose. Uramubwira ko umugabo adahari. Kuramo. Naho ndebe. Ubu aka ni agatego mwanese. Aka ni agatego mwanese. Aho hose uya ngo Ubukene twari dufite. Ngaho ndebe ibintu ukoze. Wazereye. Reka nkubwize ukuri, ibi bintu ukoze ntabwo bizakugwa. Yambaye. Ibintu ukoze ntabwo bizakugwa. Ipantaro N'iyi imeze nkoni irimo amafaranga. Gira vuba. Reka nkubwire, ngaho ndebe. Gira vuba. Gira vuba sha. Reba ibintu munkoreye. Mwese muzamuza mwinjira Reba abagore b'abandi. Reba ibintu Nta munkoreye. soni. Ugiye, kigiye kiraducitse. Kiri hehe?